Nibwo twumvise urusaku rwinshi rw'amasasu, mbese bamwe batangira no kuba baryama munsi y'intebe. Tubaha ikaze muri iki kiganiro. Nanone hari amateka atazibagirana mu gihugu cy'u Rwanda. Aha twavuga nk'amateka y'ubutwari, ubumwe n'urukundo rw'igihugu. Uyu munsi tugiye kubagezaho amateka y'ibyabereye i Nyange. Turavuga ku banyeshuri b'i Nyange, intwari zagaragaje ko ubumwe buruta byose. Ibyo muri kumwe ni Intwari Sangwa Jean Aristide. Mbibutse ko iki ari ikiganiro Le Monde d'Histoire. Nabibutsa gukora subscribe, ndetse nanone unibuke ko ibitekerezo byawe ari ingenzi. Abanyeshuri b'i Nyange ni bamwe mu bantu b'intwari z'u Rwanda zagaragaje ubutwari n'ubumwe bukomeye mu gihe u Rwanda rwari mu bihe bikomeye by'akaga nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ubwo butwari bwabo bakaba barabugaragarije ku kigo cy'i Nyange giherereye mu karere ka Ngororero, ni mu ntara y'Uburengerazuba ku Rwanda. Ni mu ijoro ryo kuwa 18 Werurwe mu mwaka w'1997, ni ukuvuga ngo nyuma y'imyaka 3 Jenoside yakorewe Abatutsi ibaye, ubwo abarwanyi b'Interahamwe ndetse n'abacengezi bateye ishuri ry'i Nyange. Bari bafite umugambi wo gucamo ibice abanyeshuri bashingiye ku moko yabo, ariyo Abahutu, Abatutsi ndetse n'Abatwa. Abo bagizi ba nabi basabye abanyeshuri ko batandukana, bagira bati: "Nimutandukanye, Abahutu ukwabo ndetse n'Abatutsi ukwabo." Icyo gihe abo banyeshuri bose bahagurukiye rimwe, bavuga ndetse banavugira ijambo rimwe hamwe rikomeye rigira riti: "Turi Abanyarwanda." Bivuze ko banze kwitandukanya, bemera ko bose bapfa. Ibi byagaragaje ubumwe bukomeye, guhagararira ubunyarwanda ndetse no kurwanya amacakubiri. Banze kwitandukanya ndetse banga guhemukira igihugu cyabo. Bahisemo gupfa bahagaze bwuma ndetse ku bumwe bwabo. Icyo gihe abenshi barishwe, abandi barakomereka bikomeye, ariko ubutwari bwabo ntibwapfuye ubusa. None kugeza kuri uyu munsi u Rwanda rukaba rubibuka nk'intwari z'igihugu, kubera ko basize umurage ukomeye cyane, birimo ngo kuba baradusigiye isomo rikomeye ry'ubumwe buruta amoko, urukundo rw'igihugu ruruta ubwoba, ndetse n'ubutwari no guhagararira ku kuri. Dusoza, reka ngire icyo nkwibariza wowe wari unteze amatwi. Ese wowe iyo uza kuba uhari muri icyo gihe muri iryo shuri, wari kubigenza ute? Igihe mwari kumwe yari Intwari Sangwa Jean Aristide. Iki cyari ikiganiro Monde Histoire. Mbibutse gukora subscribe niba utarayikora, kugira ngo na video y'ubutaha itazagucika. Nkurarikiye kujya guhura nanjye ukantega amatwi nanone akubwira andi mateka y'ibindi bintu bitangaje cyagaza imiterere y'ibihe uko byagiye bisimburana ndetse n'ibyagendaga biyibamo. Naho ubutaha.